Bahaye ikaze nanone kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nk'uko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje ni mwebwe ba mbere kandi ni namwe twemera cyane ndetse tugendana umunsi ku wundi twihuse cyane muri aya makuru atari hivumbi ngiye kuba mbagezaho reka turebere hamwe ukuntu abanyekongo nyuma yaho bari bamaze kumva yuko Vincent Karega bamaze kumuha amasaha 24 yo kubavuye ku butaka bwa Congo ukuntu abaturage baho bagerageje hano hafi no ku mipaka y'u Rwanda bagashakisha amadarapo y'u Rwanda bagahita bayacoma umuriro ndetse bakayatwika rwose ibi bintu bigaragaza rwose umutima mubi cyane abanyekongo ubona bijundikanye ndetse badakunda u Rwanda habe na gatoya ibi ngibi bijyagenda byibutsa abantu mu minsi yashize none mu mavideo twagiye tubereka ubukana bw'abanyekongo barimo gukora ndetse bagerageza kwerekana ukuntu batishimiye abanyarwanda barakubiswe mu nkuru zindi twagiye tubereka murabyibuka abanyarwanda barakubiswa abandi birukanwa ku gituza uwo babonye ufite ibintu cyangwa acuruza cyangwa afite ubutunzi bundi bamwirukanaga buguru budakora hasi vuba na bwangu bagahita bamubwira bati caho ugende ushaka ahandi utura ntabwo dushaka guturana nawe ni nayo mpamvu n'ubu ngubu nkuko murimo murabireba mu tuvideo twagiye dufatwa n'abantu tugaragaza abanyekongo n'ubukana bwinshi bacana ibibiriti ndetse bagerageza kugenda berekana ko batishimye noneho bakagenda bafata amadarapo y'u Rwanda bakayacishamo umuriro ibi ngibi ntabwo byigeze bishimisha na gato leta y'u Rwanda uburyo aba bantu barimo kwitwara ntabwo leta y'u Rwanda yigeze yishimira ibikorwa by'abanyekongo barimo barakora uyu munsi ngayo nguko nyirawo murabyumva ni muri Congo murabizi ko M23 ndetse na FRDC bari kwatsanyaho umuriro ubu ngubu amakuru akomeje kuvugwa nuko M23 imijyi imwe igenda ifata bagira gutya ndetse na FRDC kabibagabyeho ibitero rimwe na rimwe nayo imijyi babafashe bakongera bakayibambura abaturage mu yindi nkuru nabahaye yagaragazaga neza ukuntu abaturage barimo barahunga berekera mu bihugu by'ibituranyi cyane cyane harimo abari gukwepa bagaruka hano mu Rwanda abandi barakwepa basubira mu zindi ntara ziri kureho gatoya zo muri Congo ariko cyane cyane abaturage bose batuye hano muri Rucuru barimo barahunga berekeza cyane cyane mu bice nka Goma ariko kandi n'intambara irimo iregera umusozi wa Nyagongo ndetse no mu zindi nkengero z'umujyi wa Goma abaturage barahabwo barwiyambitse nubwo bakora imyigaragambyo ariko abandi barabangira amaguru ingata barimo bahunga rwose bava muri ibyo bice ibibunda binini birakomeza kumvikana cyane hano muri Congo hafi cyane n'umujyi wa Goma birumvikana ku buryo bikomeje rwose gutera abaturage ubwoba n'abatashakaga kuba bava mu byabo nabo bakagerageza kureba ukuntu bashobora kuhava byihuse cyane murabizi mu makuru twabahaye ejo bundi mu yandi twabahaye twababwiraga ibice byagiye bifatwa n'ingabo za M23 hano muri Rucuru ariko nanone hari andi makuru yavugaga yuko ibice bimwe bari bagiye bafata byanze bikunze ko na FRDC hari ibyo yongeye irabambura nyuma y'imirwano yabashamiranyije igihe kinini hafi amasaha 4 barimo bakozanyaho kugeza ubwo FRDC yari basubije inyuma ibambura ubice uduce dutatu ariko bwagiye gucya nanone bugiye gucya mu gitondo
M23 yongeye ibakubita inshuro irongera ibambura ibyo bice ngayo nguko nyirango murabyumva reka nanone dukomeze tubashakishirize amakuru nkuko tuba twabyiyemeje kandi tuvuga yuko tugomba kujya dukomeza kubagezaho amakuru atandukanye gusa ibi byose bikomeje kuba abanyekongo bakomeza bashinja u Rwanda bavuga yuko uko byagenda kose ari rwo ruba ruri inyuma ya bino bitero bya M23 ikomeje guhungabanya umutekano wo muri Congo bose imvugo iba ari imwe bakomeza bashinja u Rwanda ariko kandi ibingibi nubwo babivuga u Rwanda nta gihe rutahwemye kwerekana nta gihe u Rwanda rutigeze ruvuga kandi rwose rubaha n'ukuri rubabwira yuko nta ruhare bafite muri iyi mirwano ya M23 ariko ibingibi Congo ntibikozwa ndetse u Rwanda rwanabasabye kugerageza kubahiriza amasezerano y'i Nairobi na y'i Rwanda ariko basa naho batabikozwa bo bagerageza gukomeza biyumvisha ko byanze bikunze ari u Rwanda rukomeza gutera umutekano muke ari u Rwanda rukomeza gutera inkunga M23 ibingibi ndetse na ambasaderi wa Amerika muri Loni ejobundi yagize gutya nawe abikomozaho ndetse asaba ingabo z'u Rwanda ati muhagarike ubufasha muha M23 ati kuko niyo ikomeje guhungabanya umutekano wo muri Congo kuvugwa bari bavuze ibingibi leta y'u Rwanda nta kintu yigeze yahise isubiza ariko mu makuru yani nabahaye random makuru afite uko yagerageje gusobanurira amahanga ndetse ababwira yuko yababajwe cyane n'ukuntu bacucubikanyije Vincent Karega ambasaderi w'u Rwanda bamwirukana bamuha amasaha makeya kuba avuye ku butaka bwo muri Congo ibingibi rero birakomeza kugaragaza ko rwose nta bwumvikane na buke abanyekongo bashaka bwo kuba bagerageza kumvikana n'u Rwanda ariko ibibazo byabo bakomeza babitura u Rwanda kugeza ubu kurikirana andi makuru nari nakugejejeho yo muri Congo nayo ndibaza ko muza kumenya bavona amavuko y'ibi bintu byose uko bigenda ibi nakwibutsa ko nubwo M23 yabashije gufata uducumu 8 twambuye izi ngabo za FARDC nakwibutsa ko ari umujenerali wavuyeyo nawe utegerejwe ku rugamba kugira ngo ngwaza kubite ngo M23 agayisubize aho yavuye mu nkuru yindi nabahaye niho yagaragaye arimo avuga yuko we byanze bikunze agomba gukubita izi ngabo za M23 zikava ku butaka bwa Congo ariko nanone n'abandi bose niko bagiye baza bavuga ibintu by'imirwano ntabwo ushobora gupfa kubyizera ijana ku ijana ahubwo uba ugomba gutegereza ukareba ibiri kuvugwa niba koko bizashirwa mu bikorwa uyu mujenerali waje afite ipeti rya leta na jenerali yarivugiye ati genda nenga abasirikare bose bagiye bahangana na M23 ariko ukajya kubona ukabona nta kintu kizima babyaje umusaruro ahubwo bakajya babakubita babafatana ibice bimwe na bimwe byaho muri Congo iyi mirwano ubimaze icyumweru irimo barimo baragugurana aba M23 ndetse ba FARDC bakomeza bagugurana umunsi umwe akamwambura umujyi bafashe cyangwa akarere bafashe undi bugacya mu gitondo yakisubije ni ukuvuga ngo kugeza ubu uyu mutwa M23 wakomeje guhagama izi ngabo zo muri Congo mu mitwe yose barwana nayo uyu mutwa M23 wababereye ibamba ntabwo ushyiguka kugeza ubwo noneho batubwiraga yuko uduce umunani twose twamaze gutabwa muri yombi na M23 muri utwo duce turimo kureba agace ka mbere kitwa Karengera akandi kitwa Gako akandi kakitwa Rubare akandi kitwa Rugira akandi kitwa Burayi
akandi kitwa rukoro akandi kakitwa matebe ndetse na kanombe utwo duce twose biravugwa ko twamaze gutabwa muri yombi n'ingabo za M23 abari bahari birebera neza iby'iyi ntambara bavuze ko byari biri muri groupement ya gisigari ku birometero bice cyane uvuye mu kigo cya gisirikare cya Rumangabo nk'uko twari tumaze kubibona yuko utwo duce twamaze gufatwa n'ingabo za M23 twaje kumenya neza amakuru nanone umuvugizi w'ingabo za M23 uyu nguyu ni Major Wiringoma nawe yabitangaje abitangariza ibinyamakuru bitandukanye ndetse ababwira ko ibyo bice byose ubu biri mu maboko y'ingabo za M23 ndetse ngo bibaye na ngombwa hari n'ibindi bice nabyo barariye kuza gufata umunyamakuru yamubajije mu by'ukuri imbunda barwanisha muri bino bice kugira ngo babashe kugenda bafata ibice nk'ibi byose umunani kandi ari ibice bitanegeranye ati z'imbunda zanyu uko mbona nta mbunda nini cyane mufite mwaba muhafata mu buhe buryo uyu nguyu majoro Wiringoma yamubwiye ko byanze bikunze kurwana ari tekinike ati kandi iyo urwanira ukuri byanze bikunze ntabwo ushobora gupfa gutsindwa urwana ubizi kuri mukuri urwanira ikinyoma byanze bikunze arahunga ati niyo mpamvu mu ntambara yacu turimo byanze bikunze kubera turwanira ukuri niyo mpamvu kenshi cyane abo turi kurwana nabo nta kuri bafite ntibareba nibyo bari kurwanira usanga tubakubita inshuro ndetse bagahita bifatira inzira bakagenda batakaza ibice bimwe na bimwe baba barimo ni ibyo ngibyo byose twatangiye tubabwira n'imirwano yatumye abatari bake muri iyi teritwari ya Rucuru bava mu byabo bahunga imirwano ndetse kugeza ubu nubwo muduce M23 yafashe twiyongeraho kuri centre y'ubucuruzi ya Ntamugenga uyu mutwe umaze iminsi warigaruriye ni n'agace gafite ngo icyo kavuze cyane muri iyi ntambara dore ko gasanzwe gafatwa nk'irembo ry'umujyi wa Rutsuro ndetse bivugwa ko nawo bishobotse byanze bikunze bagomba kufata muri kino cyumweru reka nigendere ubwo turasubira mu yandi makuru Uwiteka bahezagire abakunda amakuru yo muri Congo ndibaza ko munyuzwe.